Ariko uzi ko ibintu uba wigira no mu rugo batabizi. Wazabibabwiye se bundi ko washatse umugore ikibura n'iki? Mbibabwira se Urabona umukobwa mubi ku ngukunda. buryo unyerekanye iwanyu nagusebya. Ntabwo unkunda. Ibyo bintu byo kumbwira ngo ntunkunda nakubwiye ngo uzabyihorere. Ariko umuriro watekereje. Ntabwo neze guhinduka rega. Watekereje ibintu. Ese wari umaze kungira inda ukumva ko ngiye nshobora kuva muri urugo nkagenda nzarugumamo, nurambirwa uzarunsigemo. Ni ikaze rero mwakoze kuza nkuko mwari mubizi twagombaga guhurira hano kugira ngo dufatanyirize hamwe kureba uburyo twafashe Petit Frere ku kibazo cye amaranye iminsi na madamu. Ubwo rero natangira amuha umwanya akatubwira uko ikibazo giteye. Murakoze nshuti nawe muvandimwe, mfitanye ikibazo n'Umulisa. Umulisa namubwiye kenshi ko ntamukunda yanga kunyumva. Ntako nagize ntabwo yumva. Nkaba rero nagiraga ngo mube mwamfasha mumunyumvishirize abashe kuba yataha agasubira iwabo. Ariko umugabo wanjye menya afite ikibazo mu mutwe. Sinkumva ko anutse. None se ni gute twaba twaratangiye gupanga gahunda yo kubana y'ubukwe? Twajyaga kuyipanga se ariko tudakundana noneho. Njye ndabizi ko umugabo wanjye rwose dukundana, ahubwo sinzi ikibazo afite mu mutwe. Turi hano kugira tubafashe n'abavandimwe baragize icyo babivugaho. Ariko rero ntabwo ari ngombwa ko abantu buri gihe babana bakundana. Mushobora kubana ubuzima bugakomeza, urukundo rugenda ruza gahoro gahoro. Ariko uru rubanza ni urucabana. Undi ni gute umuntu abana n'umuntu adakunda? Ubundi urukundo ntabwo baruhatiriza rwose. Si ibyo se, ariko Kevin, ubundi gute wabana n'umuntu udakunda? Ko urukundo rudahatirizwa. Ngenda gukunda nzakomeza ngukunda, wenda nashaka zanyica. Ariko muzi ko ibyo bintu byose murimo kuvugira aha mwese, muzi ko ntwite inda ya Kevin. None se ari kuraka asanga inonda nzajya kuyibyarira hehe? Ariko se Umuri, uravuga ngo utwite inda yanjye, ni njye mugabo njyenyine utera inda? Ubu se ejo bundi ko waraye ku Gisenyi, namenye waraye gukora ibiki se? Ko uhora umbwira buri gihe ngo ugiye mu matsinda y'abagore, namenye uhurirayo n'abandi se? Utwite inda yanjye, ni njye mugabo utera inda se, nta bandi baba bazi gutera? Gutera inda. Ariko se Kevin, ko twabanye kuva kera, ko twiganye, ko tuziranye bihagije, ndakuzi ukunda kuvugira mu migani. Ubundi ko numva umugore wawe uri kumwanga, ni ikibazo cyo kumwanga, cyo kwanga kubana nawe. Ariko njyewe nkunda uyu nguyu. Ndabizi n'ubundi ukunda kuvugira mu migani, kandi nawe kuko nigeze ntumva avuga ngo ushobora kuba ufite ikibazo cyangwa mu kibazo cy'ubushobozi bukeya, watubwira. Ariko niba hajemo ikibazo cy'ubushobozi, Kevin ni umuvandimwe wacu, ndumva rwose twamutera inkunga akajya mu murenge. Ako kantu birashoboka. Igitekerezo. Wumvise politike ziri hano? Twabikora rwose. Politike uri kumva hano zose ntuzishyire muri uwo mutwe. Twaje hano kugira birukane Umulisa. Urabizi ko ari njye nawe dukundana. Rero ibindi bari kuvuga hano ntubyiteho, kora icyatuzana, sibyo? Ngenda gukunda nta bindi, ntubyumve rero. Noneho ku byo uyu mushuti wacu avuze, mu by'ukuri rwose numvise muvuga ku kijyanye no kuba mwadufasha tukajya mu murenge, nimba ari ibyo ubwo wenda Umulisa ndamukunda nta kibazo. Umulisa ndamukunda pe. Ikibazo ndamukunda. Wow. Bikajya mu buryo bigenda. Umuvandimwe yabivuze neza, ntabwo ari ngombwa abantu barabana urukundo rukagenda ruza buhoro buhoro. Umulisa ndamukunda. Sinabivuga. Ibintu by'imirenge biri. Yes. Urabyemeye? Tuba dushaka. Cyane rwose. Urabyemeye? Kevin, Uvuze ngo iki? Umulisa uramukunda? Ariko siko koko nta byawe. Umva, akanzu uraheba koko. Ubundi nari ndambiwe kuza buri munsi nkataha nakubiswe. Umva nanjye nzagutwerera rwose. Nzabona umuhungu hano nanjye. Yes.